ba Kristo bavandimwe tumaze kumva ijambo ry'Imana twakuye mu misa ya Yesu Kristo umusaseredoti mukuru w'iteka ntabwo ndi buritindeho cyane kuko dufite inyigisho yihariye yagenewe ugiye guhabwa ubwepiskopi natwe tukumviraho gusa ndagira ngo mbereke ko bigiye gukorwa byose mu itangwa ry'ubwepiskopi bifite ishingiro muri aya masomo matagatifu ndangaruhererekane maze byose bikaba byarabaye bishya kandi ku buryo buhoraho iteka ubwo Yesu Kristo umwana w'Imana yigize umuntu akabana natwe maze mbere yo gusubira kwa se ashyiraho urwego rushya rwa gisaseredoti rushinzwe mbere na mbere gutura ukaristiya rwibuka ibyo Yesu Kristo umusaseredoti mukuru w'iteka atura umubiri we n'amaraso ye akabishyira mu biganza by'intumwa yitoreye agira ati nimwakire murye nimwakire munywe iki ni umubiri wanjye iki ni amaraso yanjye mujye mubigenza mutyo munyibuka ubwo yararemye ukaristiya arema n'ubusaseredoti bushingiye ku bwe bwite nk'umusaseredoti mukuru w'iteka witanga akabikora biciye mu biganza byabo yitoreye ibyo Musa yakoreye Aroni n'abahungu be abagira abahereza bitambo yimuka Misiri 29 byashushanijwe n'ibyo Melikisedeki yakoreye Aburahamu amutura umugati na divayi akamubwira ko ari umuhereza bitambo ushobora byose intangiriro 14:18 n'ibikurikiyeho ubwo busaserodoti bwose ubwa Melikisedeki n'ubwa Aroni ndetse nge nongeraho n'ubwacu muri kamere nyarwanda uko bwari buhari nabwo ku bundi buryo mu zindi mvugo ariko ibyo byose Yesu yabifasheho abigira ubutore burangwa n'ubwitonzi n'ubunogera mana no guhuza Imana n'abantu babaturira igitambo icyo Yesu Kristo rero yashumbije ibyo byose nuko yitanze ubwe nk'igitambo kinyura Imana maze abikora ku buryo bw'iteka kandi noneho kudahindura ku muryango wa Aroni ahubwo akagura imbago kugasatira umuryango mugari w'abemera Yesu Kristo kandi ukava mu miryango yose mu moko yose mu ndimi zose irango ryabyo rikaba rimwe gusa kumenya no kwemera Yesu Kristo umukunda ugakunda nabe ubitangirira uko yabiguhayemo urugero byose rero mu izina rya Yesu Kristo umusaseredoti mukuru w'iteka ukaristiya ntagatifu umusaseredoti mukuru
aturura imbaga y'abemera niwo murimo uri ku isonga ry'inshingano ze. Naha rero muvandimwe wacu Musenyeri Barithazari Ntivugururwa watorewe ku Umwepiskopi wa Kabgayi agiye gushyirwa muri urwo rwego rw'abepiskopi abasimbura b'intumwa bafite uruhare rwihariye ku busaserdoti bwa Kristo bakagira n'ububasha kandi bwo kubugeza kuri benshi bashoboka bashingiye kuri ya mpano y'abatisimu n'ukwemera gushyitse. Reka rero mukanya tuze kumva inyigisho ishingiye kuri iri hame turi buhabwe mu itangwa ry'Ubwepiskopi. Murakoze, Nyagasani Yezu abane namwe.